nk'umukinnyi nta kintu byarambabaje cyane sinakubesha nawe agomba no kubimenya ko byambabaje kandi byarantunguye kubera nagenda ashakije nka biriya yabikuye nacyo kibabaje nitoze nawe nabenzi sinari nuzi kumva ibintu nk'umuntu nkuriya ngewe nubaha kandi nubana nakunda. Yo, me people out there, yeah? Yeah, them call me a good bad boy, shot a cool, a believer, champion, most a conqueror for way, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the baddest, number one, the connector, the true monster, the true hustler. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, Rubanguka Steven, the top shatter. Number one, yeah. Uyu musore mubona kuri ya TV show, mumaze iminsi mutwandikira ngo tubashakire abakinnyi. Abaye umukinnyi wa mbere tubazaniye nyuma yuko itike yo gushaka itike yo kujya mu mikino ya Afrika irangiye amavu bagarutse mu rugo. Uyu niwe mukinnyi wa mbere twakiriye kuri ya TV show, yitwa Rubanguka Steve cyangwa se Steven. Araza kutwibwira birambuye, atubwire amavu n'amavuko ye. Uyu musore rero akaba akina mu Bugereki, ubwo abakurikirana ubuzima bwe cyangwa bagiye bakurikirana amateka ye akaba akina mu Bugereki mu ikipe yitwa Kaliskakis. Ubwo byinshi araza kubitubwira, tumwakiriye kuri Yago TV show. Rubanguka, turakwakiriye. Merci cyane, murakoze cyane. Umeze neza? Cyane. Ibintu mvuze nibyo cyangwa haraho nibeshye? Oya, ibyo wavuze nibyo kabisa. Ukina mu Bugereki? Nkina mu Bugereki muri ikipe yitwa Kaliskaki mu gice cya kabiri. Okay. Niwe turi kumwe kano kanya, ugiye kumenya byinshi ku buzima bwe, byinshi byagiye bimuvugaho. Murabyibuka ko hari ibyagiye bimuvugaho scandale zikamukumva, abantu bamwe baravuga bati uyu nguyu ntabwo ashoboye, abandi bati nyamara uno musore arashoboye, bamwe bati se guhamagarwa kuza mu Mavubi, buriya hari ari kuri calibre yo kuba yahamagarwa n'Amavubi. Ibyo byose turaje tubimenye kuri Yago TV show. Reka duhere ku buzima bwawe. Rubanguka Steve yavukiye he, yakuriye he, ni muntu ki? Ugiye kumusobanura, wamusobanura gute? Njyewe banyita ubwo Steve Rubanguka, mfite imyaka 24, ndi umukinnyi w'umupira, navukiye mu Rwanda ariko nagiye muri Europe nkiri umwana mutoya cyane, mfite imyaka 4, nca i Burundi, mbayo imyaka 2, mva i Burundi ngenda i Burayi mu Bubiligi, ni naho nakuriye. Ubwo nibyo, nkina umupira nyina muri Greece, nkaba nkinira n'Amavubi. Wagiye ufite imyaka ingahe uva mu Rwanda? Imyaka 4. Wari ufite imyaka 4. Mu Burundi ubayo imyaka 2. Ubwo navuye muri Afrika mfite imyaka 6. Imyaka 6. Icyo gihe kugeza amagingo aya, ururimi rw'Ikinyarwanda kuki wakomeje kurukurikirana no kurumenya? Kubera iki? Kubera njyewe iriya mu Bubiligi aho mba mbana na mama wanjye, kandi mama wanjye avuga Ikinyarwanda. Niyo mpamvu wumva nanjye ngerageza kuvuga Ikinyarwanda, ni ukubera nyine nakuze mama tuvuganiriza Ikinyarwanda, bituma Ikinyarwanda cyanjye ntakibagirwa. Niyo mpamvu uba wumva ngerageza no kuvuga iki Kinyarwanda. Uvuka mu muryango w'abana bangahe? Papa wawe ni ese we ni Umunyarwanda? Dore ko tubwiye ko mama ari Papa wanjye yarapfuye. Papa wanjye yarapfuye, njye nakuranye na mama wanjye, mfite abafurere batatu na sisita umwe. Bose murabana mu Bubiligi? Bariyubana ariko bose baba mu Bubiligi. Papa wawe yari muntu, yari umunyarwanda cyangwa? Nawe yari umunyarwanda, yari umunyarwanda ariko yapfiriye inaha mu Rwanda, sinjize mumenye. Okay, yapfiriye mu Rwanda, ntabwo yigize umumenye. Ni wowe bucura se? Bucura? Mfite uwundi. Ufite bucura? Ufite murumuna wawe? Murumuna wanjye wa nyuma, murumuna wanjye, murumuna wawe. Ndagira ngo utubwire, kubera iki mwavuye mu gihugu cy'u Rwanda mukajya gutura muri Belgique? Ubwa mbere njyewe nagiye nsanga mama wanjye. Mama wanjye niho yabaga, yadusize turi abana batoya cyane. Ubu yari arwaye, agenda kwivuriza i Burayi. Ubwo nawe twe tugenda tumusanga, nuko byagenze. Kugumayo se kuki mwahisemo kugumayo? Sinzi, urabona ni uko nyine, iyo mama adusize ugenda ukurikira mama, mama yakubwira ngo ubu tugumya aha. Ubwo nyine ni uko byagenze. Wari waravukiye mu kahe gace inaha mu Rwanda? Bahita gute sinako nayibuka, mubugarama haracyabaho? Mubugarama? Mubugarama nahuze? Mubugarama ni muri Kigali cyangwa? Oya, si muri Kigali, ni sanahonzi. Mubugarama abantu babibona barahazi. Mubugarama mu Rwanda ni muyihe ntara? Ntabyo ziyaga ushaka gusanga? Ntabyo nziri, nawe ndi umwana mutoya cyane, ubyifite sinabimenya gute. Ushaka gusanga mubugarama ari henshi mu Rwanda?
Oh yani abahazi baramenye ubwo. Reka twikomereze hanyuma ugeze muri Belgique ubayeyo ni ryari watangiye gukina umupira? Ku myaka ingahe watangiye kumva kushaka gukina umupira? Natangiye nyumwana cyane mfite imyaka 7 cyangwa 8 mu kakipe gatoya mpava ngenda mu kicuro cya mbere ariko muri academy kicuro cya mbere mu Bubiligi ikipe yitwa Cave Michelin naho nyina kuri mu academy mpava ngenda mu kicuro cya gatatu muri first team nyene ntangira kariyeri yanjye professionnel ino nakinye nk'imyaka 4 nyene mu kicuro cya gatatu mu Bubiligi mpava bankuye hari yangenda muri Greece mu kicuro cya kabiri naho ubu nyina kugira ngo urwanda rero rukumenye bamenye kuri umunyarwanda bamenye ko ushobora no guhamagarwa mu mavubi byatangiye ryari byatangiye ngiye nabanze nabanje menyana na Karekezi Karekezi Olivier niwe wamenye abona ama video yange abona ko nshoboye tutangira kuganira uvuga kubera iki utakinira u Rwanda umeze nyine natangiye menye Karekezi abona ko nshoboye ko nshobora gukinira u Rwanda nawe ntekereza ko yatumye n'u Rwanda rutangira kumenya rutangira kunkurikira n'uko nyine batangiye kumenyana batangiye kumenya mu Rwanda. Yego, umaze guhamagarwa kangahe n'amavubi? Ubu bwari bubaye bwa gatatu izi nane. Bwa mbere uhamagarwa byari bimeze gute? Hamaze imyaka 3 bwa mbere mpamagarwa yari match ya Central Africa. Bwari ubwa mbere nyine urabyumva byabanje kwanza bingoraho gatoya kirere kwa aho dukinira iburayi ukinira mu bukonje. Wazana muri Afrika ikirere cyatangiye kungaraho gatoya ariko nyine urumva bwaro bwa mbere nyene na nabirenze baguhamagara bwa mbere cyangwa wakirwa ni na ekipe y'igihugu amavubi ngo byakiriye gute ni ibintu byahise bigushimisha cyangwa ntabwo wumvaga ari ibintu bibi bikomeye kuri ngewe akenshi hari abakinnyi benshi banahamagara n'ubu mu rwa ekipe nasionale ariko bakagera mwiyo dute ko ntazo Rwanda ariko kuri ngewe byaranyoroye cyane kubera nge nkunda u Rwanda kuri ngewe ryarishema cyane narabyishimiye cyane ubwa mbere koca Mashami mpa amahirwe yo kuza mu Mavubi narabyishimiye cyane umuguhamwarwa kwawe rero hagiye habamo saga zitandukanye ubwo nazo turaza kuzigero tuzirambure ariko hari abanyamakuru batigeze bakwemera by'umwihariko abanyamakuru b'imikino cyangwa se abanyamakuru bafite abahuriye na siporo hari abavugaga bati Rubanguka Steve wapi ntabwo ari kuri kalibre yo guhamagarwa na ekipe y'igihugu amavubi byo wabyakiriye gute ntibyaguciye intege ibyo ngibyo ku giti cyanjye ntibyanciye intege kuri ngewe ariko byarambabaje kubera iki ubwa mbere iyi match ya Mozambique niyo natangiye niyo yari match ya mbere nkinye bwa gatatu urebye kubyo bavuze bamwe simvuga bose kubera n'abandi banshimye ariko kubyo bavuze ubunaka ntawo bishingiye kubera ngewe nta kibazo mbifite kubera no mu bugereki haba abanyamakuru nkakina nabi bakabavuga ariko iyo nk'umuntu w'umunyamakuru ufite abantu bamwumva cyane akavuga nk'ibintu wagera tanarebye na match bituma uvuga cyangwa uyu muntu ari kumvuga kubera iki kubera urebye yari match yari kana 5 minutes zanjye za mbere kandi urebye n'ubu dufashe nka video kavuga cyangwa reka basi ko byose babifirimye turebe match ya Steve ya Mozambique 45 minutes kuno yitwaye apro ka tufata nibyo amagambo abanyamakuru bamwe bagiye bavuga ka tubabaza ibyo wabishingiye kuki niki wabonye cyatumye uvuga amagambo nta byakwereka ka tubuga cyangwa ni kubera iki avuga bira bintu bikakuyobera sasa nibyo bintu ye byatumye bimbabaza kubera urumva nge bimba mvuye kure je gukina igihugu cyawe bakakuvuga nkebera bintu kandi atari ukuri kwari kuba ari ukuri njyewe nta kibazo kwari umupira nk'umuntu aje akambiye cyangwa umva Steve match wakinye yari mbi cyane ariko njye simvuga ko nakinye neza ariko akaza akakubwira umva Steve witwaye nabi akanabikwereka kubera ubu yukoze ama analyse dufite ama video ntiwabeshe ushobora kumbwira gutya ngo Steve wakinye nabi ukanabinyereka no kuri video ko byariye abahano ariko kumvuga nabi udashobora no kuvuga ushobora kunyereka video ko byariye abantu wakinye intamvuga cyo buri kunsenya kandi sinange nyinyi n'urugusenya na equipe nationale n'umva ari ibintu bya fake cyane nubwo ngiye ntabyitaho cyane ariko biranambabaza kubera ubuje gukina igihugu cya ukunda bakakuvugaho ibintu bya kuriya ngiye birambabaza cyane bamwe mu bakuvuze
bakagushira mu majwi bikana kubabaza ndetse wenda nibyo banavuze nibandi hari bo numvisha numvagaga cyane ku ma Instagram hari shaz ni benshi cyane ni benshi cyane hari abamvuze bavuga cyangwa uyu mutipe no kubera iki bamugurira itikeri ivuburaya kaza ntakine kuntu twamubonye twabonye adashoboye ni benshi babagenda babivuga ariko nge nkibaza nk'umuntu w'umunyamakuru ureba match umufana uvuze nkubiriya ngewe numva nta kibazo kwa na abantu babo kumva ibintu kuri radio ariko umunyamakuru ureba match uzi by'umupira akagenda akavuga nkabiriya ivuga cyo umutipe azi ibintu by'umupira azi by'umupira kwera nimba kubasanga ashaka nka 6 cyangwa ashaka ama views ariko kuvuga ibintu bidashingiye ku kintu nimba numva ari ibintu bya fake cyane KNC ariwe nyiri gitangazamakuru cya Radio 1 and TV 1 akanagira na ekipe ya Gasogi yumvikanye mu majwi ye agaragaza ko bida utaza umupira nk'uwo nk'uwabakinnyi be avuga ko umwanya ukinaho afite abakinnyi benshi bashobora kuwukinaho kandi bakawukina neza bire wabyakiriye gute ese byakugezeho ngiye byangizeho nk'ibyo kinisi yavuze ngiye kinisi ni umuntu nubaha urumva ni umuntu ukuze kandi uyubashe tuzi no mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda ariko kubyo yavuze nabyo nge nibajije uriya mutipe yarebye match kubera tuvuze ngenda mwubaha kandi anamukunda ariko kuntu yabivuzeho tavuga aho cyangwa basi sinzi icyo yashingiyeho kugera kuri bya bintu kubera nge sinumvaga kandi simvuze ko nakinye neza ariko urebye yari match ya mbere ntangiye mu Mavubi contre Mozambique ukandereba n'ukuntu nakinye nibyo yavuze kandi sinzi nimba yaravuze ngo nta mukinyo hagati ndusha hano mu Rwanda basi shabiri yangewe yatumye ngewe nibaza byinshi kubera sinumvisha aho yabikuye ni nacyo cyambabaje ushobora kuvuga biriya ufite nkaho hantu wabikuye ushobora kubyerekana kareba wa mukinyi bazana mu Mavubi ibyo ari kudukorera ariko kubivuga gutyo gusa ngewe sinumvisha aho bira bintu icyo yashakaga hari ingaruka wakwita mbi byakugizeho wenda ukabuvuga ngo nshobora no kutazagaruka mu Mavubi ni nahamagarwa ntabwo nzitabira kubera wenda amwe mu magambo yagiye avugwa n'abanyamakuru turi abantu kandi ugomba kumenya ngewe Amavubi nta memba ashi bagwazira prime ariko ngewe umushahara memba akazi nkora nkina mu bugereki niko kazi kanje yonje mu Mavubi maje gukorera igihugu uje kwitanga ntakaza amafaranga menshi urebye ayo ntakaza mu maprime mbona hariya nayo mu Mavubi mama ntibanabigereranya ariko yonje mu Mavubi si ukuba nje gushaka amafaranga maje gukina igihugu cyanjye nkunda kw'iryo shema nyine sasa waza bakakuvuga ibintu nka biriya kandi bidashingiye ku kintu basi wavuga cyangwa ngo bamvuze nabi ariko nibyo ngiye ngo bakwikosora nibyo cyane ariko bakagenda bakakuvuga biriya ari match yawe ya mbere mu Mavubi utanakinye na nabi kubera ama video turayabona utanakinye na nabi ubibaza byinshi utavuga cyangwa ngo use imbaje gukora iki kumba ngenje gufasha ikipe yanjye ugafasha igihugu cyanjye ariko abantu bakakuvuga nka kuriya urumva hari byinshi bikuza mu mutwe ariko ngebe oya nzaguma nkinira Amavubi kubera ni igihugu cyanjye kandi nkunda cyane ariko kubera ibintu bakora si byiza cyane kubera hari n'abakinnyi benshi bakina hanze nk'ubu ngenzi nziranye n'abana benshi bafite imyaka 14 15 bashobora gukinira Amavubi bakina kuri level nziza ariko iyo bambonye ngewe bakaza bakambaza ngo mu Mavubi bimeze gute nzagenda babyira iki sinshobora kugenda mbavugira ngo uzaze mu Mavubi kandi hano ukina match ya mbere wakora akantu bakakuvuga nabi wagera nta byiza gukora mu Mavubi ibintu bituma ndiye mbona abanyamakuru ari igihe bica umupira wo mu Rwanda kandi si byiza cyane kubera abaturage benshi ntibareba umupira abenshi baba bari kumvira kuri radio hari n'umuntu twahuye ariko ndeba igitsure nari ndi muri fete ya famiye nari nagiye akaza ari kundeba igitsure cyane ari umuntu ari kundeba iki yenda kumubaza reba uzabishura Mashami kugera kwa Magara
ibira bintu ngiye narabisetse ariko byaranambabaje nkubyare niko uwo muntu yakubwiye eh niko yambyiye itangaje ngo uyu muntu yakwi ariko abivugira kuri radio we ni wamurengane abakuzi nkuguna abanyamakuru bakuvuga ntareba match ntavuga cyangwa yaje muri stade ngo arebe ngo Steve ameze gute abivugira ku radio kandi byumvira ku radio bamwe na bamwe babashaka sinzi ibyo babashaka bakavuga nibintu bitameze neza abari kwica izina ryanje amavubi babari kwica ibintu byinshi cyane nimbo kuri bo maybe babari gutekereza ama views bagatekereza kumenyekana ariko bagomba kumenya ko batari kuvuga Steve bari kuvuga igihugu kandi bari no kwica nabakinyi benshi bo hanze babashaka kwivuza gukina mu mavubi ariko ntibibaza kubera icyo tudagira abakinyi benshi bava hanze bakaza gukina mu mavubi ibyo kubera icyo batabyibaza ni ibyo bintu bya gutyo nyine bituma nyine nabo bakinyi bacika intege ejo bundi mujya gushaka itike ya igikombe cy'Afrika gihuza ibihugu ndagira ngo utubwire umwuka wari uri muri equipe nationale kubakinnyi kuri timu yose byari bimeze bite tutagendewe na no kuri ibyo byavuzwe ku ruhande kuri twebwe ngiye kuntu mbibona twa tumeze neza cyane twa tumeze neza cyane habari focus uri mukinyi wese guhera kubera ku team manager coach abakinyi bose twa dushaka intsinzi kandi urana bibona muri entraînement muri tize twa focus cyane twese nyine twa tuzi cyo tuje gushaka ariko nyine urumva mu mpira ntibyaduhiriye nubwo nge navuga ko bitanagenze nabi cyane nubwo tutashitse aho dushaka twashaka kugenda mu gikombe cy'Afrika ariko ntibyanagenze na nabi kubera wabonye twatsinze Mozambique inaha tugenda kunganya na Cameroon ikomeye ifite abakinnyi bakina mu mashampiyona akomeye tugira n'amahirwe make baduha ikarita y'umutuku ariko tuva mu kigabo nitwanatsindwa ibyo bintu sasa ni nabyo ni ibintu byo kwishimira ngiye mbona twaravuyemo nitwashitaho twashakaga ariko navuga ko twavuye mu kigabo kandi niziza n'abanyarwanda bakunda bashigikiye amavubi ko ibyiza biri imbere nuko navuga mbona ngiye ku mavubi tutarebye ibi by'amakuru avuga coach abakinyi batwitanga tugatanga ibyo dushoboye kuri uriya mukino warakinnye wa Mozambique oya wa Cameroon oya Cameroon coach ni hama yamahirwe yo gukina kubera iki utakinnye rega nibyo rega ngiye ubwa mbere nza mu mavubi naganire na coach Mashami kandi ngiye cyambere kuri ngiye urumva ngiye sinanakwera mu Rwanda sisi nigeze nakina mu champion mu Rwanda icyambere kuri ngiye cyambere nk'ubu ndacyafite nk'imyaka minimum 9 gukina na mavubi cyambere kuri ngiye cyari kumenyera umupira wa Afrika nige coach Mashami yampamagaraga si byari kuvuga ngo Steve aje gukina nazaga kugira menyere kubera abonaga ko fite ubwo bushobozi bwo kuzafasha amavubi mu gihe kiri imbere igihe naziraga naje kugena menyere niriya match ntekereza Mozambique yampaye we yaranishimiye cyane kubera nyuma ya match muraranaganira mukareba n'amavideo analyse yarabyishimiye cyane yazaga akambyira wowe icyambere kuri wowe umupira urawuzi ni ukumenyera iyo uje mu mavubi ni kumenyera buhoro na stress urumva sasa ngewe si nacyo cyatumye match mu Cameroon bwashizemo abo yumva bamenyereye imikino ya Afrika so ngiye yamamagaye ubu ntabaje simbaje ngo je gukina kuri we ambona nk'umushobozi ariko geje hazaza ubu ngiye kuri ngiye n'ukumenyera kandi mbona ko ntangiye kumenyera umupira wa Afrika kandi nizera ko mu match ari imbere bizabigenda neza kurushaho yakinishije nde kuri match ya Cameroon safe ndagira ngo utubwire ku mwanya wawe byibuze abantu ubona bajya bawukina neza iyo wenda wowe utari mu kibuga Mavubi yego bose rega n'abakinnyi beza ariko bavuga nka Yannick Mukunzi yarazamutse cyane ubu niyo wavuga yitwara neza ariko bose biterwa na match rega mu mupira
hari giye ukina neza cyane ukavuka mu kinyi ari nagiye ari nigiye bigenda pe moi ariko navuga nka yanike aniko ni ubona ka meme que niveau yiwe yazamutse cyane hanyuma sefu sefu nawe arakina nawe aragerageza arafasha n'umuntu n'umukinyi ufite imbaraga nawe nyine urumva nawe arakina akina kuri revo se nkiyo wowe waba wifuza ko yakagombye gukinaho kuri uriya mwanya ni nabyo nabiye nani iki ni cyambabaje hari gihe haraho KNC yavuze ngo uriya nta mukinyi wa hagatarusha mu Rwanda nje birabyarambaje cyane nari numukina bibyiye basi ndabisa byarabanyamakuru bazagende sinshaka kuvuga ngo bazareba ama match yange yo muri Greece nibyo bashatse banabireba kubera ariko bakavuga basi tuvuge reka turebe dufate match ya Mozambique ni nayo nakinye turebe premier mita Steve turebe na situation Steve yari arimo match ibe ya mbere nituri kuvuga nibyo bamvuze bavugaga babishingiye ku minota 45 minutes. Nerina Machios. Bakareba 45 minutes Steve yakinye. Bakareba nabo bakinye bo mu Rwanda ni inshuti zanjye ari nabo bakinye mu Rwanda. Nuwinje numu deze mita yari sefu ubwo bakareba n'icyo bakareba nani. Mbere y'uko bavuga ngo Steve arashoboye, Steve ntashoboye. Ariko bari kuanaliza. Nimba bashaka kuba abatekinisiye bagashaka kuvuga ku bakinyi nta kibazo. Hari abanyamakuru benshi n'i Buraya bakora ako kazi ariko bari n'i Buraya bari kuvuga ibintu ko byagize nabi barabyerekana bavuga ngo uyu mukinyi akina gutyo uyu mukinyi reba gutya reba ariko ntugomba kuvuga umuntu gutya wagira ibintu byagize nabi cyane simvuga ko nakinye neza kuko kuri ngewe nandi kuri ngewe sinakinye neza cyane ariko utekereje ko yari 45 minutes yange ya mbere Match yange ya mbere muri Afrika ntibavuga ko byagize nabi kandi n'ama video ushobora kuyabona ni ibintu urebera ku ma video nuko nisani nibyo navuga kandi byarambabaje cyane nakubeshe yago bavuga kandi batabishingiye ku bintu bizima nicyo cyambabaje nk'umuntu uvuga ngo ntabana tutse nange abatutse na coach abashaka kuvuga ngo Kocha mura mukinyi muzanira iki abakinyi bose mu Rwanda baramugusha reka twigire ku gikorwa uherutse kugaragaramo ufasha abantu kubagenera bimwe mu biribwa mu gihe cya COVID-19 ni igitekerezo wagize ryari kubera iki wagishyize mu bikorwa wagendeye kuki kugira ngo bari abana bari buhitamo cyambere ni igikorwa umushuti wanjye Rujugiro umfana wa Peri twari twarabaye inshuti kubera selection yanjye ya mbere ari mu bantu bamfashije cyane kugira ni integre muri ekipe ubwo nyine ndi buraya twari turi mu cyorezo cya COVID turi kuvugana nyine bisanzwe tukivugaho kugira ngo turumva gucya na gucya nge numva ari ibintu bizima kandi mbona ko ubwo bushobozi buke nanjye mbufite mvuga cyane nta kibazo kandi nkunda umupira mu bakinnyi ba mbere bakunda abafana bita bigenda vuba mvuga ni ikintu cyiza ngira Rujugiro tubishyira mu gikorwa nta bintu byatangiye bari abantu bangahe wagendeye ibiribwa ntabyunzi ni nka cumi na babiri n'abafana ubwo Rujugiro agiye afata abafana ba polisi afata abaperi bari hospital akiri mu Rwanda dore ko amavubi mwamaze ku ejo ngomba kuba ngiye ejo nzasubira mu bugereki kubera ndacyafite championat ndacyafite ama match niriye na Olivier Karekezi akabona urwego ugezeho akabona wanahamagawe muri equipe nationale abifata gute iyo muganira uba wumva none tukiganira ngiye na Olivier Karekezi ntitukiganira naje muri equipe nationale Wewe yambiye ucya ikintu yambiye gusa kuri Instagram turi kugamba yo Steve wewe urashoboye kandi urashoboye cyane narakurebye neza uzi gukina umupira komerezaho kuva icyo gihe nitwongeye kuganira cyane kubera urumva si inshuti yanjye yambonye gusa mu video yanjye abifashamo ubundi gutyo gusa ariko wewe yambiye ucya ko ubwa mbere na mbere
njye ko nshoboye ko nzi umupira ko ngomba gukomeza ngakomeza nkora cyane ibindi bizizana. Ni iki wabwira KNC nka message yawe kuri KNC straight away kuri we kabisa? Kumva ibintu nk'umuntu nkuriya njyewe nubaha kandi nubana nakunda yarambabaje cyane kubera sinumvagaho yabikuye kugira bivuge kuri kandi aguma kumenya ko ni umuntu twumva kandi twemera mu mupira w'amaguru yari n'umufana ubivuze kuriya abarunye bumva n'umufana ariko umuntu w'umuyobozi twemera dukunda nkawe akavuga nk'ibiriya bintu nkakuriya unabivuze nk'umukinnyi nta kintu byarambabaje cyane sinakubesha nawe agomba no kubimenya ko byambabaje kandi byarantunguye kubera nagenda ashakije nka biriya yabikuye ngenda njye buri munsi mfite habitude yuko iyo ndangije buri match ndangije ngenda nkongera nkayireba no muri Greece aho ngenda nkayireba ngavuga Steve ibyiza n'ibibi byabaye muri iyo match nanjye nararebye iyo match neza mbona ntekereza aho ubwo buswa KNC yabonye aho yabukuye kugera avuga biriya bintu ndabibura ukeka ko mupfa iki cyatuma wenda avuga ibintu nk'ibyo ngibyo hari ubundi bwari musanzwe muziranye cyangwa nacyo kibabaje nitoze nawe sinari muzi ndamumenye nari muzi nyine nk'umuperezida wa Gasogi nk'umuntu tuzi ariko nta birenze ntitwaganiraga wabora igize umuvugisha nyuma yuko biriya bivuzwe cyangwa bi oya ntitwigeze tuganira namwigize muganira ibyo aribyo byose wenda kino kiganiro gishobora kumugeraho hari message wumva wamugenera ikuvuye ku mutima yaba ari inama wamuha yaba ari ibyo umusaba yaba ari muri rusange kuko niba afite equipe biranashoboka ko igihe gishobora kugera wenda akakurambagiza cyangwa se ukaba wakwifuza kujya muri ekipe ye nta wamenye njyewe icyo navugaho ni uko ntagomba kwibagirwa ko ari umuntu ukomeye mu Rwanda ari umuntu ukomeye mu Rwanda kandi umupira w'amaguru ibyo avuga byumvwa n'abantu benshi njyewe nta kibazo yuko wambyira ukamanura nk'umuntu ukomeye nk'umuntu twubaha ukamanura ariko ni nubwo nkubu yari kumfata kampamagara kuri telefone akambya wa mwana we ugomba kuzamuka mu kubera uri hasi cyane ibyo byo nari kubishima cyane ariko ukagenda ku radio ukavuga kuriya kandi njye nta nabona atari nabyo kandi singo ko nakinye neza ariko kuna bivuze aho wagera n'umuswa kandi nawe bishingiye ari n'umuntu ukomeye cyane hano navugaho cyagomba kumenya ko ari umuntu ukomeye ibyo avuga byose byumva n'abantu benshi cyane mu akumba nibyo navuga. Hanyuma uyu munsi amavubi yamaze kuvamo niki wifuriza amavubi niki ubona kitagenda neza ku buryo gikosowe ubutaha byibuze twakumva amavubi ari mu gikombe cya Afurika? Cyo navuga ni cyo ngiye nizera koresha mikro cyo nizera nuko ejo hazaza nizera ko ibiri imbere ni byiza cyane kubera iki urebye n'iyi qualification tumaje gusoza n'amamatchi twakinye urebye abakinnyi benshi bakina mu Mavubi n'abakinnyi bakina mu Rwanda nta champion yari ihari ariko ukareba ari amamatchi twakinye nka Cape Verde muhira tubona andi mahirwe make baduha carton rouge ariko duhakura inota Mozambique turayitsinda Cameroon ikomeye kuriya abakinnyi bariya bose bafite nk'abakinnyi 30 bose bava hanze ngo ntibizaguca intege kugira ngo wumve wareka gufasha igihugu igihe cyose uzabona chance igihugu kiguhamagaye wowe uzitabire utagendeye ku byakuvuzweho utagendeye ku magambo utagendeye hari n'ibindi wenda bikize ejo munushaka yo kumva none bavuze ikindi kintu gitandukanye n'ibyo bakuvuzeho ko umukinnyi udashoboye n'izindi gitego hobaza n'utsi n'igitego nabwo hari ibindi bizavugwa urabyumva so reka njye nkubwire ngo kuraje mu kazi kawe kandi amahirwe masa thank you yago kandi merci cyane yaman yeah,